Abanyarwandakazi twongeye kubasuhuza aka kanya wo gukurikirana Ineza TV. Aka kanya twongeye kubasuhuza. Aka kanya tugiye kongera kuganira nk'uko bisanzwe. Wowe utari wakanda subscribe, ndagushishikariza kuyikanda kugira ngo ibiganiro bya Ineza TV Rwanda bijye bikugeraho ako kanya. Turagaruka tuganira ku byo Ineza TV yabateguriye. Monster Records. Why you leave me hanging out? Nyamburi bitotsima yewe ukanica nitekereza. Abanyarwandakazi twongeye kugaruka nk'uko twari twabibasezeranyije. Tugiye kuganira ku bivugwa ko abagore basinda vuba bagereranyije n'abagabo. Byinshi bituma umuntu asinda. Uyikura mu gicuma ikagukura mu bagabo. Imvugo y'Abanyarwanda yumbatiye urujijo benshi bafite ku nzoga, rutuma bibaza uko bigenda ngo ihindure imyitwarire n'imitekerereze y'umuntu, imubuze amahwemo kugeza ubwo imuteruye mu bagabo. Ni byinshi kandi byibazwa ku ibanga riba mu nzoga rituma umwe anywa litiro imwe agasinda akaba ibyatsi mugenzi we wanyoye ingana nayo ari mutaraga. Hari n'abarenga ibyo bakibaza inzira binyuramo kugeza ubwo umuntu asinze. Abahanga bavuga ko igitera umuntu wanyoye inzoga nyinshi kugaragaza imyitwarire itandukanye niyo asanganywe cyangwa iyo aba anyoye ibindi binyobwa nk'amata, fanta, amazi n'ibindi. Ari alcohol ikunze gusangwa mu nzoga yitwa ethanol. Iyi alcohol akenshi yirema mu ruvange rw'ibinyampeke birimo amasaka, umutobe w'imbuto cyangwa ibindi bintu byifitemo ikigero runaka cy'isukari. Nk'uko bigaragazwa n'urubuga alcohol.org.nz, iyo umuntu asomye ku nzoga ahantu hambere zigera ari mu gifu, icyo zisanze mu gifu, ikigero cy'ubushyuhe zifite ndetse n'umuvuduko uyinywa ayinywana, nibyo bigena igihe zikoresha ngo zibe zigeze mu maraso. Iyo inzoga imaze kugera mu maraso, umwijima ubanza kuyirwanya wifashishije umusemburo mvuzo wa enzyme ihinduramo inzoga ikindi kinyabutabire kizwi nka acetaldehyde, nyuma nacyo kikaza guhindurwamo acide acetic. Nyuma y'iminota mike umuntu anyoye inzoga, ethanol iyirimo itangira kugera ku bwonko ikongera ingano y'umusemburo witwa dopamine ugira uruhare mu kugena ibyiyumvo n'ibyishimo. Bikaba ikimenyetso cya mbere cy'uko umuntu wari muzima atangiye gusinda. Abahanga bavuga ko niba umuntu anyoye icupa rimwe rya santiritiro 33 mu isaha atasinda, kuko umwijima uba ufite ubushobozi bwo kuzirwanya no kuzikura mu mubiri. Ibi bisobanuye ko umuntu asinda igihe amaze kunywa ingano y'inzoga iruta iyo umwijima ushobora kurwanya. Uko umuntu agenda arushaho kunywa inzoga nyinshi, agenda arushaho kugira ibimenyetso bitandukanye. Gusa iyo ingano y'inzoga iri muri mililitiro 100 z'amaraso igeze ku gipimo cya 35%, ahagarika guhumeka akajya muri koma, ndetse bikaba byamuviramo urupfu. Kuki hari abasinda vuba kurusha abandi?
Si igitangaza kuba abantu babiri banywa inzoga zingana ntibanganye alcohol mu maraso bitewe n'impamvu zirimo ingano y'ibinure cyangwa ibindi bintu bishobora gukumira umuvuduko wayo mu kwinjira mu maraso. Urugero nk'abagore n'abakobwa basinda vuba ugereranyije n'abagabo, kubera ko mu miterere y'umubiri w'abagore bagira ibinure kandi umusemburo wiruka mu binure kurusha ahandi hantu hose bigatuma basinda vuba. Ikindi gitera abagore gusinda mbere y'abagabo ni uko bagira enzyme, umusemburo mvuzo ugira uruhare mu kurwanya inzoga muke cyane ugereranyije n'abagabo. Abandi bantu inzoga zifata vuba ni ingimbi n'abangavu kuko baba bafite ibiro bike, bityo bigatuma inzoga ikwira mu mubiri wabo vuba ugereranyije n'uko ikwira mu w'abakuze. Abahanga mu by'umubiri wa muntu bavuga ko ubusanzwe umubiri ukenera alcohol ariko ukayibona uyivanye mu biribwa n'ibinyobwa bikungahaye ku masukari, bityo atari ngombwa kuhatira ibinyobwa cyangwa ibiribwa byifitemo alcohol kuko bishobora kuwugiraho ingaruka zitandukanye zirimo n'urupfu. Alcohol igira ingaruka ku mubiri w'umuntu inshuro nyinshi iba mu binyobwa bisembuye nk'urwagwa, ikigage, inzoga za kizungu nka Heineken, whisky n'izindi. Banyarwanda banyarwandakazi murakoze, aha niho turangirije ikiganiro cyacu. Wowe wumvishe ikiganiro cyacu, icyo tugusaba ni ugusharinga ugasangiza bagenzi bawe, maze ukaba ukoze igikorwa cyiza kugira ngo umenyekanishe Ineza TV Rwanda. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeze kwirinda. Murakoze, mugire ibihe byiza.